Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yabwiye abitabiriye inama yiga kurengera ibidukikije ibera I Nairobi muri Kenya ko hakenewe kongerwa imbaraga mu ngamba zigamije guca imikoreshereze ya plastique ndetse n'iyangizwa ry'ibidukikije ku isi n'ingamba zateguwe u Rwanda rubigizemo uruhare ndetse rutangira kuyashyira gushyira izi ngamba mu bikorwa reka tubibaze Pasco Buhura For hosting UNEP one of our Ni inama yahawe izina rya UNEP ya gatandatu yateguwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bidukikije UNEP yitabirwa n'abayobozi banyuranye ku rwego rw'ibihugu n'imiryango mpuzamahanga Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente wari uhagarariye Perezida Paul Kagame yavuze ko igihe kigeze cyo gufata ingamba zitanga ibisubizo zihuriweho n'ibihugu zidaheza kandi zirambye mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe gutakaza urusobe rw'ibinyabuzima n'ihumanywa ry'ikirere We all agree that addressing the current global environmental Twese twemeranya ko mu guhangana n'imbogamizi zirebana n'ibidukikije bisaba ubufatanye buhamye ndetse buhuriweho mu bufatanye mpuzamahanga Twese bitwibutsa ko ubufatanye bw'ibihugu ku isi ari ingenzi mu gushaka umuti w'ibibazo by'imibereho y'abaturage ubukungu n'ibidukikije bihungabanya ubuzima kuri uyu mubumbe ni n'umwanya wo kwerekana imbaraga z'ubufatanye bw'ibihugu mu gutanga ibisubizo ku gihe bidaheza ndetse bishingiye ku bumenyi bikemura ibibazo bikomeye bibangamiye uyu mubumbe Dr. Ngirente yagaragaje ko u Rwanda rwinjije muri gahunda z'igihugu ibikubiye mu masezerano mpuzamahanga agera kuri 16 rwasinye arebana no kurengera ibidukikije asobanura ko hari byinshi u Rwanda rwize birimo ko imbaraga z'igihugu kimwe ubwacyo zitatanga ibisubizo ku iyangizwa ry'ikirere It's in this regard that Rwanda stands with the members of the high Iyi niyo mpamvu u Rwanda rwifatanyije n'abagize ihuriro ryo ku rwego rwo hejuru mu guhamagarira intego y'isi yo kugabanya ikorwa rya plastiki ku bipimo birambye hamwe n'ikigega cyihariye mu gutanga ubushobozi bwo kubishyira mu bikorwa banyakubahwa tugomba kuzirikana ishyaka ryagaragaye muri UNEA5 I Nairobi twubakira ku myanzuro n'ibyo twiyemeje muri iyo nama y'ingenzi harimo n'umwanzuro ku masezerano arebana n'ikoreshwa rya plastike wateguwe ku bufatanye bwa Peru n'u Rwanda Perezida wa Kenya Dr. William Samoei Ruto yashimangiye ko niba nta mpinduka zibayeho zizanywe n'amavugurura bigoye ku isi yugarijwe n'imihindagurikire y'ikirere iterwa niyangizwa ry'ibidukikije idashobora kugera ku ntego zo kurengera ibinyabuzima biyiriho Gahunda yacu y'amavugurura igomba guhera ku mavugurura y'inzego zigize ubufatanye bw'ibihugu mu kuzihuza n'indangagaciro shingiro z'umuryango mpuzamahanga zirimo uburinganire bw'ibihugu na demokarasi nyayo mu guhagararirwa nk'umusingi ukomeye wo kudaheza Nidutsindwa muri uyu mukoro w'ingenzi imikoranire y'ibihugu nk'uko bimeze ubu yakwisanga isandaye ikabura ifatiro ndetse igasenyuka mu gihe isi yugarijwe n'ibibazo bikomeye Umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres we yibukije ko bafite uruhare ruto mu kwangiza ibidukikije aribo bakomeje kwishyura ikiguzi kiremereye cyabyo yahamagara ibihugu byateye imbere kubahiriza ibyo byiyemeje muri gahunda yo kurengera ikirere mu magambo y'umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ku isi Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus abatuye isi bafatanije mu guteza ikibazo ni nabo bagomba gufatanya mu kugikemura muri rusange abayobozi b'ibihugu n'imiryango mpuzamahanga bahuriza ku guhuza imbaraga kw'abatuye isi n'ubuyobozi kugira ngo bahangane n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere Pasco Buhura Televiziyo Rwanda